Umugore n'unyara ku buriri. Ngo umugore ntunyara ku buriri, n'izi nzi kumena se ngo utogose? Ngo hate ibirungo kugira ngo ukunde wemere. Ni izanjye gusa se, ntiharimo n'izawe? Ni izanjye, kandi uvuze ko izanjye ngo unyara ku buriri, gusa zigiye mu kadobo. Kiriya kigabo ni ikigoryi, ntabwo kizi ibanga ryo kunyara ku buriri. Abandi barazibura bagakubitwa, nabonye bari gukubitirwa nyinshi. Tete, ugize ngo iki? Umaze kubyimba. Ubu se nanjye mvuge ko unyara ku buriri, utajya wanikana matora? Uzi ukuntu icyumba kinuka? Ugize ngo iki? Wakumva uvuga, wakubona umeze nk'ibirahuri inyuma. Hari igihe Kenshi ibi byose n'uyu nguyu ni we. Abantu bose bakakwanga, bakakwanga. N'imiti ntibayifata. Boshye uwagomeye umwami, inshuti zose. Yawe, mwanindiye, mwanindiye bya hatari, nyagisha aracyaryama. Mbana n'ibiraya hano. Ni kariba agateba bashinze. N'imiti ntibayifata. Biteze rwa rugabo rwawe se ruracyaryamye? Iyo nyamunsi iracyahereye. Uyu munsi hari ikigabo kiri bunsohokane, turakirya ibisiga, turataha twamize amababa. Nanjye imyuka ndayifite. Shahu deni, kariya gasore kantwaye nimugoroba kankosoye kanyemeje we, ureke kiriya kirura kiba kiri aho cyasamye. Indaya mbaye. Ehe, sinakubwiraga se ugira nagutuburiye? Yewe we, nanjye kankoze mu nsina z'amatwi, numva uko mbaye. Sinumva se twese karatuzengurutse? Ahubwo murangurira, ninjye wakabahaye. Ako se wa mugani Tete, iriya doda ni umugabo wawe ari kuzengurutsa aho ate? Uza akirya bariho. Bahorana iki kizengurutse ikiko kigwa mu ikorosi. Kumva urusaku rw'ibigoryi bikwanika imikaka, wagira ngo inzu byarazubatse. Kose wa mugabo we, nuniyuba. Umaze kubyimba. Tete, ugize ngo iki? Ubu se nanjye mvuge ko unyara ku buriri, utajya wanikana matora? Uzi ukuntu icyumba kinuka? Wakumva uvuga, wakubona umeze nk'ibirahuri inyuma, wisize, wimakiye. Nyara ku buriri, umugore n'unyara ku buriri. Wese kurara unsurira, ndara mu cyumba kangahe kubera kunsurira kwawe no kugona? Ngo umugore ntunyara ku buriri, n'izi nzi kumena se ngo utogose? Ngo hate ibirungo kugira ngo ukunde wemere. Ni izanjye gusa se, ntiharimo n'izawe? Ni izanjye, kandi uvuze ko izanjye nzinyara ku buriri, gusa zigiye mu kadobo gusa. Tete, iyo mbimenye nta nubwo warankandagire mu rugo, ntabwo inka zanjye mba narazitanze. Uzi ko nkuyeho yashashi, ngira ngo ni ikiyaga cya Muhabura cyangwa cya Muhazi cyangwa cya Kivu kibugiye mu cyumba cyanjye. Nta n'isoni ugira, wirata ngo uranyara, ngo unyara ku buriri, ngo umugore ntunyara. Kiriya kigabo ni ikigoryi, ntabwo kizi ibanga ryo kunyara ku buriri. Abandi barazibura bagakubitwa, nabonye bari gukubitirwa nyinshi. Ese mwebwe muri kujajwa ubucya aho ngaho? Ese ubundi baje abangaba nibo batuma ntabyibuha, nibo batuma ndatora kabiri, nibo ndatora uturaso. Ngura barya bahorobya bahorobya, dore niyo mpamvu ibibuno, ibitaye n'ibitama byaje byose. Abagabo banyu ntibahaha. Muba mwazindukiye mu rugo rwanjye nyine muje ku mpombya no ku nkonsoma. Abakonsumatrice. Tete, burya zirivuga n'izidafite amahembe zikaza. Ubonye yaba ari Manzi utugurira urwuri rw'inkoko. Ngo twarabyibushye yewe, ubu si igihe twagereye aha baduhaye iki? Hapo mzee vyako ngwino mubaze bwana isi kintu kijyana, shaka no gishyira, jya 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 iki kintu mzee. Ah mzee, uzi ko ndi landlord? Landlord ni mukaso wabwoya. Ubwoya muze landlord, uzi icyo ari cyo? Nta n'isoni, wowe urijujutira indobo yanjye ndarana mu cyumba indutira n'umugore nashatse. Wari wabona nzinduka muterura nk'uko nzinduka nyiteruye? Abagabo b'imbwa botsa imyungu koko. None se muze, ubwo uri imbwa y'umugabo cyangwa umugabo w'imbwa? Uri landlord niko karya nabi muri iki gisagara, nta ndakagira, nta nama kakwitabira, nta n'uwagatumira mu bukwe, banagatumije bakicaza inyuma ngo ni ka landlord. Urikanga iki se? Buri munsi simbona washukuye inkoko? Ntuzibona ku byapa by'amahoteli? Si ubona inkoko? Apfa ngo landlord, nanakwimura. Muze, kandi nkukubise préavis iminsi 200. Nyuma y'iminsi 200 sinzongeye kukubona mu gipangu iwanjye, kugira ngo nkwereke ko ari jye landlord. Mpaye préavis y'iminsi 200. Ariko landlord, watuje ko nawe irembere izaguha préavis y'ubuziraherezo. Ha muze, urantega iminsi wowe, urankatira imva ngenda inyoko. Reba inda y'umupangayi, ariko umupangayi watamiye sha, ureka landlord. Nta mupangayi wariye sha, ufite ijigo wuzuye ahantu hose. Hari ukuntu kareshya, kameze nk'umufungo w'intoryi. Ha! Ariko rero wa mugani, mfite amafaranga, mfite amazu, ariko nijya uhura n'umuyaga, wa mugani nkwiye kurya, kurunda bikagwira bizamarira iki? Nkwiye kurya. Reka mbabwire mwa bagore mwe, umugabo wanjye nubwo ari imbwa ariko yihagararaho. Nicyo kiranga imbwa, kwihagararaho. Buriya ririya banga ararishoboye. Ni ahantu tujya twishyura inzu. Mwumva ko bamuhaye iminsi 200, namwe nimugabanye 30, mwumva amezi arimo. Ndumva mushatse mwajya mwirira mu bukwe gusa. Akira ahubwo si indobo, aba nibareba nawe barayiriraho. Karya umuriro waruhuwe. Twebwe turira mu ndobo unyaramo? Turi imbwa zaso? Ngo ntimwayiriramo za nyama muza guhiragura hano se, uko zitekwa murabizi? Amazi aziteka muza aho ava? Si ukubona muza mwahira gusa, muhorobya, mujugunya muri ibyo byobo byanyu ngo ninda, mwarangiza mukajya kwirirwa mwereka abagabo ngo dufite imikondo myiza, dufite imikondo myiza, kandi mwapfuye guhuvura iwanjye kugira ngo imitondo ngo harya ngo itoboke. Chérie, reka nkubwize ukuri, sinzongeye kubona umugore urya inyama muri uru rugo. Nawe nureba nabi nzazigukuraho. Ariko abangaba ntabwo barya injangwe. Ntabwo barya injangwe. Uko bareba urabona hari ikintu basubiza inyuma? Bitegereze neza uko bareba, uko bakanuye. Baba bazutuye. Nuko ye icyo batarya nicyo uko babona baba bazindutse nk'umwaku umuntu akiryamye, aho kuza ngo ngutere inda urimo uraza gutera story n'aba ngaba. Baterwa amabya, amacumu aterwa abagabo. Ubwo se ubyemeye yuko abangaba bahari? None se chérie, inda se nari ntangiye kuyigutera, aba si bo bayivuniyemo? Ngaho ubwo bayivuniyemo, genda ugure imyenda y'ibice, ibyo bice tuzabyambika uzavuka. Tete, ni uko unsuzwa imbere y'amashyano ngo utere inda, none unyiguterera aha ngaha bose bareba, mpita nyigukwikira aha ngaha bose bareba. Urumva gutera igihungu cy'igisore, bose bahita babibona ko nshoboye. Aha sinabivuze, zirivuze, n'izidafite amahembe ziraza. Kazana ubura wanshinzeho, cyangwa usa n'amagara, cyangwa mbatere impange mbabyazemo batandatu. Waba unywereye, ngewe byari byarananze. Tyaza amenyo ngo zarya ruhaye. Kambanze numishe runo rurabo, gahunda ni yayindi.